ndike niba utangiye ikiganiro ntiwigisha abaturage itegeko ariko safari afande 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 urimo kuyobya abaturage afande urashinja kuyobya abaturage wowe wakwishinje kubwira abantu ko batagomba kurenza umuvuduko wa 40 mu mujyi wa Kigali so wabivuze hano mbigarure wowe ubwawe warivugiye muri iki kiganiro yuko nta muntu numwe wemerewe kurenza umuvuduko wa 40 mu mujyi wa Kigali na n'ubu ngubu bikaba aricyo kibazo kiri mu mujyi wa Kigali urambazaga ibyapa ndakubwira ngo haguruka ujye kubyirebera ni na byiza ko wasanze ko hari ibya 60 none uyu munsi wa none ikibazo cyanjye noneho ngiki kuki mwandikira umuntu umuvuduko kuviyora ibyapa icyapa cya 60 mukamwandikira umuvuduko wa 45 mukamucamana ibyo murumva aribyo ibyo ntabwo aribyo ariko abantu bandikiwe ni bande barahari barahari reka umwese umwese abantu bashize waguma ku murongo waguma ku murongo ngashyiraho umwe muri bo guma ku murongo guma ku murongo mushyireho guma ku murongo mugushyireho guma ku murongo mugushyireho ariko ubwo urumva ntabwo turi buje muri system mutugire ngiye kwinjira muri studio none se afande ningi urimo ni studio reka tuze twumvikane kuri iki kintu afande waciye mu muji waciye mu muji urareba ubashyire kuri radio wanyu na TV wanyu tuze batwereke bandi cyo hazi ibyo byanjye tuze tubirebe ni rwangi zo bitangaza urakoze cyane tubahamagare niba zanyuraza tubahamagare niba batwumva nibaze ngo wenda sambirira bo bageze tutuze mbabwira icya gatatu nimwinjira muri iyo studio mufate iteko muri somera abaturage ariko se icyo twavuze kiyobya ni iki ahubwo afande murakoze murakoze afande kuvuga kuri reka mbaze nikosore mbwira abantu nta na kimwe twayobeje twebwe twavuze yuko ibyapa bigomba kubahizwa nk'uko bimeze nk'uko bigenwa n'iteka rya perezida wa repubulika nk'uko afanda bisomye ariko se tuze guha umurongo abanyarwanda muri mita ya kabiri bikanyita mita ya kabiri kabisa bubwabo bivugira abandikiwe abandikiwe mu byapa bya 60 bakandikirwa umuvuduko wa 45 bagacibwa amande nk'uko byuzuye hano ikindi